Utangiye gusinda se? Noneho icyiza cyagira jabu no hasi nta hicara, kumva se aho niyo nandukaniye. Noneho reba. Ndangiye. Muri uriya muringo. Gahinga baradukeneye, araka pistola pistori la physique de remplir de campagne, c'est pas là là où compte mine soldat, c'est pas là. Gukira si ibintu, soldat de la pass, big boss. Ariko bari abashyitsi bagiye kunsura. Rero umuntu uraza akazanye impamba ntabwo yinjira iwanjye. Kandi by'ukuri ni umukire, ndakize, Kigali ntiyanjye, burava ngendera mu mataratara. Kandana telefone mpamagare nziza ndebe. Alo? Hey. Oya, ngwino se iwanjye kuri ubu igihembo ko yatunze, ni umukire, ni umutunzi. Yego, nubwo inzu atari iyanjye, ariko ntibimbuza kuba ndi umukire. Ntacyo, ngwino inzu. Yambuza kuba umukire ko nubwo ariko ngira ibyo ndagenda mwishyura. Impamvu nasesekaye Rajabu niko ngenda man, ko mama agira mu boss umeze uteze. Mukomere Rajab. Komera cyane. Rajab rwose, mbese Rajab. Ya. Uzanye iki? Shanzanye iki se? Wagize ngo kumva nshaka kugira ngo uganirize, ubundi umukire nkawe uba ukeneye iki ko ibintu byose warabigezeho? Unganirize? Nta kintu uzanye se? Icyo nzanye se yewe, mwese ubu mu mufuka nta kintu kirimo, arese ubundi bya umuntu yaza yikoreye ku mutwe nibyo ngombwa bose. Ariko rupasi ntabwo. Ngaho icara. Uranyimukiye se? Icara, icara. Aragira japo siga. Wowe uraza nta kintu uzanye, kugiye kwicara ku ntebe Ntebe zawe. reka ubwiye nubwo uri boss wanjye ibyo bintu wabiye. Iyi ntebe numva ikozwe muri ribuyu, wowe nuko. Mbese n'ibikozwe muri ribu ngiye nkaba nkozwe mu ki? Kanihamagarire nuza cyo ntazi niwe. Ukuntu ukazaza ufata uko wiboneye man, ntabwo uzi ko nkoresha ikinyabiziga gikorera mu kirere kandi kigenda gikoreshejwe na benzine. Nabyumvishe. Ngaho gira vuba. Mukomere cyo ntazi we. Itsinda rya Yesu. Cyo ntawansuye mwawe ko umushyitsi mbonye nora nta kintu azanye, nawe nuza gucyubwa ibiraba byirengerera. Atari umubosi ni Rajabu. Rajabu, nubwo ariko Rajabu. Jabu ugiye mfite amafaranga, ndakugurira byeri, primusi, za nuza, za yahurute na za berinesi byose. Umva, ariko Rajabu rero narebye ndavuga ni Rajabu twabanye kuva kera, ni Rajabu ni inshuti. Rajabu. Ese ko utangiye kwibaraguzwa amagambo kandi kuva kare kose wari wanyimye ibyicaro? Ndavuga ni Rajabu rero tuziranye kera. Uzi ayo macupa twanyoye? Ni neza na bya bintu. Ese ubundi kuri kwibaguzwa amagambo, uramutse ubona amafaranga ufite kuri telefoni yanjye iyo ni akayabo, none ndi kukwereka aya ngaya nshobora kuba nakandagira mu nyanya zanyu nkahita nishyura ukumva ko ibintu birenze. Ahubwo genda nanjye nicarisha kuba nubwo uri bosi nyiri ubu ntabwo ibyo bintu wabinywa. Uramutse unanyiyongoje yishyura harihe nengezi ugakirebesha. Ku ntebe. Cyangwa ntabwo bafata icyo Ushaka ushaka. No kuntu Rajabu tudafunze. Ukuntu Rajabu akaze. Rajabu. Jabu n'akazi. Rajabu tudafunze. Noneho ngiye guhita nkuterura iterura uzamura hejuru. Rajabu. Yewe. N'undi munsi ntuzagende. Ndemeye. Genda sha, n'undi munsi ntuzagende. Ariko mbere ko Ngo icupa ngo ngisome. winginge mbere ko Fundure ntiwe ntuhoraho mite nkuterura sha, turaterura. Rajabu, Rajabu, wamvire ku ntebe. Kone bosi wanjye zitoshe se sha? Ndakare Rajabu, ndakare. Wagakwiye kuba wazanye madamu wangaha bamwe ndimo muganiriza, kandi madamu wawe tuzanye cyane bya hatari. Uramutse utamuzanye namuhamagara kuri namba yanjye agahita yitaba ahangaha. Sikusetsa abantu, siko muhora mubyuka mwambaye amakositimu, twe twambaye amakabutura mukajyana amakositimu tugira iyo tutashye ibigo by'i Kigali se mwibwira yuko tugenda n'amaguru cyangwa tukagenda turi gusabiriza? Rupasi, rupasi. Mukomere cyo ntazi we. Wahageze. Komera, komera. Komera. Komera, urumva kanze kanze. Ndakoza wowe uraho ushaka kunyakiza inzoga hano uri iki? Uriya urakomeye, wowe uri umukire, uri mugenzi Ngo iki? Uri mugenzi Ngo wawe. iki? Umuntu usanywa tayi. Ariko ubundi Rupasi mwamenya ute mwana? Ko nzi ko Rupasi ari mugenzi wawe. Oh, byose ni ibyawe. Zana, zana. Inzoga, amandazi, ibishyimbo, siko ibintu babigutera. Oya. Hagurukira hano. Ujya kwica kabona. Wani umujama ngo ngende hati. Ubu yariye, yariye. Ubwo mfite icupa ntacyo bintwaye. Nimushaka mwicare babereho ni kuko icyo nzi cyo nimurya amandazi, ibishyimbo n'imiteja. Nsaba iyo murasurira. Aha. Oya. Se ko yimenye? Urayimenye. Tangiye gusinda se. Noneho icyiza cyagira jamu no hasi nta nahicara. Kumva se aho niho nandukaniye namwe kubona ngo umupira amakote gusa. Urangegera. Ajya madamu wawe ameze? Uruganda ruragahoraho n'urugakoresha ibinyabiziga bitwara. Ameze? Ameze neza. Ubuzima bwacu. Ubuzima bwawe. Cyangwa ubuzima bwacu. Ubuzima bwawe. Bwanje nawe. Bwande nande? Wowe nande? Ariko se mutangiye kunyinduka kandi twarapanze kuzamura ahangaha tujya kuzamura. Watatanda ariko nkuzwaho ibyo bitoki ngariza hano mbona uko nshira ngariza. Izina rya Yesu. Abatipe bashobora kuba ari n'abapagani. Ngo nganzanga. Ndekuzwa. Rega nk'aba ngaba. Ariko ubundi muri inshuti cyangwa muri ibigirwamana. Twajya muri n'abapagani ntabwo Niko. mujya gusenga. Ubwo madamu wawe ari aho n'ababana. Ubwo nyine nagiye hariya mu ntara. Ngezeyo ariko se wazanye impamvu? Uzwaho ibivanwa. Njyewe mfite amafaranga nta n'abagore. Ndebera cyo ntabwo. Njyewe mfite amafaranga. Niba ufite igikombe kizane tukinywere, niwanga kukinywera n'urupfu ruzakijyana. Ariko si ubu wirirwa abana. Avutagwa. Avutagwa. Yesu ndarakira abasitanga. Yesu ndarakira abasitanga. Abo njyewe nakira amacupa aha ngaha. Kuko n'ubundi Yesu cyangwa nikunda abana. Ni karibu hano. Haguruka. Endugwa, endugwa, Ni karibu. endugwa, endugwa. Ubundi baturutse. Ubundi umuntu wese Nagatsinda ahangaha. None se reka mbanze nkubaze, ariko ahari nta nashonje. Ahubwo reka mubwire Ari nta. uyu mutipe ikibazo. Wajonje. Oya, ubundi Ajya kuzamo n'amandazi cyane ibifonye. Tugurane, tugurane njye nawe. Ushaka wanabugiye. Tugurane. Ndashaka gusinzira. Niba ufite 1000 kizane ejo cyangwa ejo bundi tuzabona 7. Iri zuba ko riri kumwe n'Abanyarwanda Bajya bahanga. bavuga mu Kinyarwanda ngo, urumva, mu Kinyarwanda baravuga ngo iyo ikindi cyavuye. Ibyo nibyo bibica sha, ugasanga n'abagore banyu nta n'ikintu mubamarira. Ubundi rukurinda bati ibintu by'inzoga uramutse unywa agafanta cyangwa unywa panashi wabirya. Hanyuma si yo niko kakora. Ubundi se niba atari panashi. Si ubundi wambaye kwirinda. Ajo ngewe. Ubundi kuri kunshonesha uzi ko amaso yanjye abonye irindazi impita ngira ipfa mu buzima bwanjye. Wowe ugira ubugambo bw'ibyo, reka tuganire, turi abantu b'abagabo uretse gukora turi abantu b'abagabo. Baravuga ngo Kakubikira ingofero ndaje. Zanana, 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 iki ni icyubahiro cyanjye, akira sha. Ariko ubundi Ambara, mufite sha. amafaranga. Ambara, ambara. Ajya. Ambara, ambara. Ngiye umugabo akabakaba. Baravuga mu Kinyarwanda ngo yego. Baravuga. Ariko ubundi reka mbabaze, ubundi abantu b'abagabo babiri basangira irindazi rimwe ari babiri, iminwa ibiri ku irindazi rimwe. Cyane we sinakubwiye ngo ujye utuza, ntabwo nakubwiye, ntabwo ugira amatwi. Wowe nuko usuzugura so. Ereka ngenda kubaha cyane. Nyumva jamais. Mubwire. Faransa baravuga ngo il faut faire attention. Nanjye nabyemeye. Nyumva. Yego. Yego, ni gute ubundi uhagarara hejuru y'abantu bafite ubushobozi? Njye nari ndi kureba ukuntu muri guhuza irindazi ku minwa ibiri. Icara, tuganire. Akiya utariganye na papa kuri Icara tuganire. Ubwo mbona guteye imigeri n'igihe nk'abantu kare. b'abagabo, Nawe icara hasi twicarire rimwe. bakuze, icara. Se kuri kwicara kwidunda. Icara tuganire. Ubusha Icara. ikinyabiziga gikoze impanuka. Reka mubwire ibyo nshaka Waranduye kuganira. wajya urandura nini. Dore n'agapantaro kanjye Se nk'uru nguru uyu wagwambaye. Mu Kinyarwanda baravuga ngo Ubundi umwana nk'uyu nguyu yambara ikintu kingana gutya kubera iki? Nakudira. Njyewe wambitse furari urandiye. Nakudira, banza uyumve, banza uyumve. Ubundi nibyo nari ndimo mubwira, sibyo? Yego. Tuganire. Ndabizi ufite amafaranga pe, ufite amafaranga kandi wakoze kuguhitamo akantu. Ariko wabwiye iwanjye amagambo yanyu kuri. Ariko umuhungu wawe ushake ikintu mukorera cya business, wenda arebe kujya agaragara nk'ingegera. Gira iwanjye. Twebwe tunywerayo twakobye, sibyo? Hasi umuhungu wawe Wari umaze hajya. araza kwicara hejuru amwera iki? Utangiye gusigira icupa ryanjye, si unyirukanye? Ese ubundi papa Ntunyirukanye? Bano ugende. Ntunyirukanye? Genda. Nawe nzakwirukana. Ese ubundi reka mubaze. Nawe nzakwirukana. Uri kurinda haca imigani muri si imodoka rwose uwo wawe. Yego, urakara. Dore Ese ubundi ko ndi kubona ipantaro yacitse mu mwoto, ubundi kujya ku cyaha byarakunaniye? Narabonye ndagenda koko. Ubu ibigabo by'ibigogi bitanga inzoga y'100,000, karyoshe gute se? Buriya bizi ngo nasinze. Nyamwanga kubona ni hanze no kumva. Abaswahili babivuze ukuri. Kandi yegamize hano ni ngoma se nawe kumaze kwigenderamo. Ukimbwa kanyirukane pe, ko nasinze ayanjye se? Njye nasinze ayako uramuvuna mwe. Ariko si ubundi icyo na uri kwivugisha ibiki wowe ra? Aho byagenze bite ko umuntu ugenda utazi iyo ujya? Ahubwo se ndangira mwana. Njye nta n'umwanya wa nyoko. Ariko wandangiye mwana w'amapfa ahangaha ndi kumva nyine amafaranga. Wowe iki? Uretse gusingira igicuma cyanjye, sibyo? Uyu niwo mugore afite, niwo mukobwa afite, ni nawo umunani iwacu bamaye. Ahubwo mbwira. Icupa. Ahandi ni iwacu cyangwa nayobye? Undangire ungeze mu rugo. Icupa. Ndangira ungeze mu rugo. Izana umwereke. Ubundi Banza. hari amerekezo. Hano urumva, urabona iyi ni map. Iyi ni noneho reba. Ndangira. Muri ugura muringoti. Ubura muringoti. Niho ngenda ta. Nyine urahanyura, urabona abantu inyuma iyo uri Reka mbanze nkubwire, uretse mbanze nkubwire. Ndakumva. Ufite mituweli? Mituweli. Iwanyu bishyuye mituweli? Ngo iki? Umugore yakwishyuriye.